Bakire nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Tugihagaze turirimba indirimbo y'igihugu. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Mushimire Olivier, ndi umujyanama wa Perezida wa Sena, nkaba ndi bufashe mu kuyobora gahunda y'uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, batumirwa mwese muteraniye hano nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo ya 66. Mbere yo gutangira imirimo, abagize inteko ishinga amategeko barahirira imbere ya Perezida wa Repubulika. Nk'uko kandi biteganywa n'itegeko ngenga rigenga imikorere ya Sena mu ngingo ya 19, mu ntangiriro ya buri manda y'abasenateri, inama yayo ya mbere iharirwa itorwa rya biro igizwe na Perezida na ba Visi Perezida babiri batorwa mu bagize Sena. Ni muri urwo rwego uyu munsi hano mu ngoro y'inteko ishinga amategeko hagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro y'abasenateri bari muri manda ya 4 ya Sena n'igikorwa cyo gutora biro ya Sena. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, umuhango wo kwakira indahiro y'abasenateri n'igikorwa cyo gutora biro ya Sena biroyoborwa namwe. Muri uyu mwanya hagiye kurahira abasenateri batowe n'abashyizweho 20. Bakaba basanga abandi basenateri 6 bazasoza manda yabo mu mwaka w'2025. Manda ya 4 ya Sena igizwe n'abasenateri 26, muri bo 14 ni abagore bangana na 53.8%, n'abagabo 12 bangana na 46.2%. Twibutse ko muri manda ya 3 ya Sena icyuye igihe abasenateri b'abagore bari 34.6%, n'abagabo ari 65.4%. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abasenateri bararahira mu byiciro bibiri, no kuvuga ko buri cyiciro kirimo abasenateri 10. Mubyemeye abagize icyiciro cya mbere bakwigira imbere bakabagezaho indahiro. Icyo cyiciro kigizwe n'abasenateri bakurikira: Bideri John Bonds, Kitatire Sostene, Gahamanyi Bibiane Mbaye, Havugimana Emmanuel, Kayitesi Yusta, Karinda François Xavier, Mukabarisa Donatil, Mukabaramba Alivera, Murangwa Ndangiza Hadija, Mureshyankwano Marie Rose. Barigira imbere begera ibendera rya Repubulika y'u Rwanda. Barafata ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, bazamura ukuboko kw'iburyo bavuga indahiro. Jewe Bideri John Bonds. Jewe Kitatire Sostene. Jewe Gahamanyi Bibiane Mbaye. Jewe Havugimana Emmanuel. Jewe Kayitesi Yusta. Jewe Karinda François Xavier. Jewe Mukabarisa Donatil. Jewe Mukabaramba Alivera. Jewe Murangwa Ndangiza Hadija. Jewe Mureshyankwano Marie Rose. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro.
ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Murakoze. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hakurikiyeho kwakira indahiro y'icyiciro cya kabiri, ari nacyo gisoza, kigizwe na Ngarambe Telesphore, Niyomugabo Cyprien, Nsengiyumva Fulgence, Nyinawamwiza Laetitia, Nyirahabimana Solina, Nyirasafari Esperance, Rugira Amandin, Muhire Adri, Uwera Pelagie na Uwimbabazi Penine. Baregera ibendera rya Repubulika y'u Rwanda, bafate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, bazamura ukuboko kw'iburyo, bavuga indahiro. Njyewe Ngarambe Telesphore, njyewe Niyomugabo Cyprien, njyewe Nsengiyumva Fulgence, njyewe Nyinawamwiza Laetitia, njyewe Nyirahabimana Solina, njyewe Nyirasafari Esperance, njyewe Rugira Amandin, njyewe Umuhire Adri, njyewe Uwera Pelagie, njyewe Uwimbabazi Penine. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa ibimfashemo. Murakoze. Murakoze. Nyuma yo kurahira, twagira ngo dusabe abasenateri bamaze kurahira ko muri uyu mwanya bashyira umukono ku ndahiro. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyiciro kijyanye no kwakira indahiro z'abasenateri kirasojwe, hakurikiyeho gutora abagize biro ya Sena. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda n'itegeko ngenga rigenga imikorere ya Sena, biro ya Sena igizwe na Perezida wa Sena n'aba Visi Perezida babiri, aribo Visi Perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma na Visi Perezida ushinzwe imari n'abakozi. Namenyesha abari hano n'abadukurikiye ko amatora ari bukorwe hifashishijwe ikoranabuhanga. Buri musenateri aratora akoresheje mudasobwa ye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri uyu mwanya twatangira igikorwa cy'amatora duhereye ku mwanya wa Perezida wa Sena. Umusenateri ashobora kwiyamamaza cyangwa akamamaza mugenzi we, ariko ku buryo wiyamamaza cyangwa uwamamaza ataza kurenza iminota 2. Abashaka kwiyamamaza cyangwa kwamamaza barasaba ijambo bazamura ikiganza, bivuge, hanyuma biyamamaze cyangwa bamamaze. Uyu mwanya banyakubahwa abasenateri ni uwanyu kugira ngo abifuza kwiyamamaza cyangwa kwamamaza bafate ijambo. Ndabona hari senateri usaba ijambo,
senateri mwafata ijambo. murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Nitwa Mureshyankwano Marie Rose, nkaba ndi umusenateri watowe umaze kurahira muri iyi manda ya 4 ya Sena. Nyakubahwa perezida wa repubulika, twe nk'abasenateri biyamamaje, munyemerere tubanze tubashimire. Turabashimira cyane byimazeyo, kuko kwiyamamaza kwacu byaratworoheye, ko twasanze abaturage bakiri muri mudu y'amatora bari bavuyemo yo kubagira icyizere. Nyakubahwa perezida wa repubulika, byaratunejeje cyane. Mwari mwaraduteguriye inzira, twageze za Rusizi bakavuga bati nyanya, tugeze za Nyamasheke bakatubwira bati Kagame we tigana kwigana, tugeze za Rubavu bari bakiri mu ntere yo kuvuga ngo turamukundaga, baragukundaga. Nyakubahwa perezida wa repubulika, rwose kwiyamamaza nyuma yanyu byatubereye umugisha, bituma twiyamamaza neza, turabibashimira. Rero fashaka kanyangira ngo ntabwo nshaka kwiyamamaza, ndashaka kwamamaza. Ndashaka kwamamaza umugabo nabonye w'intwari, umugabo w'inyangamugayo, umugabo w'umuhanga, umugabo ukurikira, umugabo ucisha bugufi, kandi umugabo w'umukozi. Uwo nta wundi ni nyakubahwa senateri Karinda François Xavier. Impamvu mwamamaza, twarakoranye, yaje muri Sena ansangamo, ariko nyakubahwa perezida wa repubulika rwose ni umugabo ushoboye. Yaje turi gushyira mu bikorwa NST2, adufasha NST1, mubabarire, NST1 adufasha nk'uko biri mu nshingano za Sena kugenzura ko guverinoma iyishyira mu bikorwa. Turakorana, dukorana neza. Ni umugabo utega amatwi, ni umugabo wumva inama, ni umugabo ufatanya n'abandi. Mbese namwe mumushyiraho ntabwo mwibeshye. Rwose ndagira ngo nsabe bagenzi banjye, mu kanya tujya gutora kuri uyu mwanya, abanyakubahwa senateri mumfashe tuze gutora nyakubahwa Karinda François Xavier, kuko nitumugirira icyizere, kandi tugomba kukimugira twese, nta jwi na rimwe rivuyemo. Kuko sinshidikanya ko azarushaho gukora muri iyi manda ya 4 ya Sena, kuko ubufatanye arabufite, ubushobozi arabufite, ubuhanga arabufite, ubunararibonye arabufite, mbese yujuje byose. Mumfashe rero amajwi yose tuyahe senateri Karinda François Xavier, yongera abe perezida wa Sena, twongere dufatanye kuzuza neza inshingano za Sena. Ndabashimiye nyakubahwa perezida wa repubulika, murakoze. Murakoze. Nabaza senateri bamaze kwamamaza ku mwanya wa perezida wa Sena niba byemeye. Senateri Karinda François Xavier, mwavuga niba mubyemeye. Ndabyemeye. Murakoze. Muri mwanya twajya tumenye niba nta wundi wifuza kwiyamamaza cyangwa kwamamaza. Twibutsa ko wiyamamaza cyangwa wamamaza atarenze iminota 2. Ndabona nta wundi. Nyakubahwa perezida wa repubulika, dufite umukandida umwe ku mwanya wa perezida wa Sena, akaba ari senateri Karinda François Xavier. Inteko itora igizwe n'abasenateri 26, bose barahari. Twagira ngo dusabe ababishinzwe kudufasha bagafungura systeme y'itora, buri musenateri agashobora gutora. Kujya muri systeme y'itora, banyakuba murakoresha umubare w'ibanga buri wese afite, igikorwa cy'amatora kikaba cyatangira.
igikorwa cy'itora kikaba gisojwe, twagira ngo dusabe ko bagaragaza ibivuye mu matora. Murakoze. Nk'uko bigaragara, Senateri Karinda François Xavier agize amajwi 25. Nk'uko biteganywa n'itegeko ngenga rigena imikorere ya Sena, utsinze amatora ku mwanya w'ugize biro ya Sena ni uwabonye ubwiganze burunduye bw'amajwi y'abasenateri bahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mubimere uburenganzira nageza ku bateraniye hano n'abadukurikiye, utowe ku mwanya wa Perezida wa Sena. Ku mwanya wa Perezida wa Sena hatowe Nyakubahwa Karinda François Xavier. Murakoze. Hakurikiyeho gutora ba Vice Perezida ba Sena, harabanza gutorwa Vice Perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Nk'uko byagenze ku mwanya wa Perezida wa Sena, umusenateri ashobora kwiyamamaza cyangwa akamamaza mugenzi we. Muri uyu mwanya abanyakubahwa ni uwanyu bifuza gusaba ijambo. Ndabona hari senateri usaba ijambo. Senateri, ijambo ni iryanyu. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Uwizeyimana Evode, ndi umusenateri ariko ntabwo ndi mu bamaze kurahira. Njyewe indahiro yanjye nayikoze muri 2020, iracyari valide kugera next October 2025. Nkaba rero nsabye ijambo ntashaka kwiyamamariza uyu mwanya. Nashaka kwamamaza umugore witwa Sorina Nyirahabimana. Jewe mumvane kuri screen mubari we mushyiraho, ari hano imbere yanjye rwose, niba bishobokamo. Sorina Nyirahabimana ngira ngo nshatse ubu n'uwashaka nagarukira aha, ariko ni umugore umutegarugori nzi kuva mu myaka ya za 90. Kwamamaza umuntu umaze imyaka 34 n'itanu muzi ntabwo bigoye. Ni umuntu wize amategeko, ntabwo ndi bujye muri CV ye iri detailed kuko iri muri public domain, ntabwo ndi bubitindeho byo. Mu mirimo myinshi yakoze igaragaza ubunararibonye bwe, yabaye mu miryango itegamiye kuri leta, civil society, yabaye nko mu muryango witwa Haguruka ukora cyane ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'abagore n'abana. Yabaye muri kabineti muri za minisiteri zitandukanye mu nshingano muzi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kandi uko mbazi ntabwo mwakorana n'umuntu udasobanutse, ntibishoboka. Niyo haraye uyu munsi nta harare ejo ntabwo bikunda, ariko yahagarariye u Rwanda Geneva ku rwego rwa ambasaderi, ndetse abana icyo gihe akaba at the same time akaba yari na permanent representative muri UN, hari amashami y'umuryango w'abibumbye akorera Geneva. Muri izo nshingano zose akaba yaragiye azitwaramo neza, ndetse nkiri muri kabineti tukaba twaranakoranye, twajyaga duhura muri za cluster mu rwego rwo gukorana. Ni umuntu uzi gutega amatwi, ni umuntu ujya inama, ni umuntu njye sinigeze mubona arakaye. Jewe hari ubwo byageragamo nkarakara turimo gukorana, ariko we sinabona arakaye. Niyo twabaga tutumvikanye yaravugaga ati dushobora kuba tunaniwe, reka tuzagaruka ejo dukomeze iyi ngingo. Bugacye mu gitondo byakemutse, ibintu byose biri ku murongo, ariko wenda abantu bari bananiwemo. Nibaza rero ko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yanabaye mu nshingano za nyuma State Minister for Constitution and Legal Affairs, inshingano yansimbuyemo, ndetse nyuma yaho twakomeje no kuvugana tureba ibyo naba narasize biri pending. Ni umuntu uzi gutega amatwi akajya inama, humbleness icyo nkimuziho. Ngira ngo rero Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo narangirizaho, Sorina ni inkotanyi cyane, ariko ntabwo mvuze ngo ni inkotanyi kazi kuko nta kinyarwanda kirimo, nta nicyo byaba bivuze. Ni inkotanyi cyane nicyo muziho. Nkibaza yuko rero uyu mwanya wo kuba Vice Perezida wa Sena ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma
uhura neza n'ubunararibonye bwe n'ibyo yize n'izindi nshingano yarangije neza. nkaba nsaba bagenzi banjye rero ko twamuhundagazaho amajwi tukamutora kuko nta n'ukundi byagenda. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Murakoze senateri umaze kwamamaza. nkaba nagira ngo baze senateri bamaze kwamamaza, senateri Nyirahabimana Sorina niba byemeye. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Ndagira ngo nshimire senateri Uwizeyimana Evode unyamamaje, ndabyemeye. Murakoze. Nagira ngo menye niba nta wundi wiyamamaza cyangwa wamamaza banyakubahwa. Nyakubahwa perezida wa repubulika ndabona nta wundi. Ubu rero dufite umukandida umwe ku mwanya wa vice perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, akaba ari senateri Nyirahabimana Sorina. Twasaba ko igikorwa cy'amatora gitangira bagafungura systeme y'itora, buri musenateri agatora. Murinjira muri systeme mukoresheje umubare w'ibanga wo gutora ku mwanya wa vice perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Igikorwa cy'itora kikaba kigeze ku musozo. Twasaba ko bagaragaza ibivuye mu matora. Murakoze. Nk'uko bigaragara, senateri Nyirahabimana Sorina agize amajwi 22 ku mwanya wa vice perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Hakaba hatowe senateri Nyirahabimana Sorina.